Sherubanda wakawayo muhanga zimatano uje ni nanzi gitebwe nubwari rutimbo sinza mubwiguye rutimbo sinza Isaziye kumigambi ubukene bw'akarande butaza kuzizina nanze yitege n'ubugwari rutimbo sinzaba mubwigunye rutimbo sinzaba Zudahigwa turata mindahiro tena kunyeza mihigo nanzi gitewe nubwari rutimbo sinzaba mubwigunye narabirahiye ntabwo nzaba mubwigunye jyewe ntabwo abasaza bataye umuco abasaza basazi ubusa abasaza biteganyirije nabi pansika barangirana ntacyo biteganyirije bakaba bari gutayanjwa bari gutamatakara gase mu Faransa nibonje gusubiza ndagira ngo nsubize uriya musaza wandavuye wandagaye uri kurata amahano y'u Rwanda ko ari byo byiza by'u Rwanda bigomba kuratwa ndagira ngo mugire inama rero ariko kandi ndatinze kubera ko mfite byinshi byo gukora ntabwo abantu nkabari bagomba kuturangaza ngo bafunge YouTube z'agaciro bafunge ishema bafunge umubavu bafunge ibitekerezo bya karase bafunge idamange bafunge benshi cyane kugira ngo batuzanire virus nkiriye ndagira ngo rero iki gisahiranda mu Bufaransa ngo cyaje kunyomoza abavuga nabi ubutegetsi ndagira ngo mubwire neza ubutegetsi yaje kurata ibyo yibagiwe gisahiranda rero dore iby'ubwenge bwe n'amaso n'amatwi ya bitumva nibi ndagira ngo nkibutse abantu bose bishwe niyo ngoma uri kurata mu minsi mike cyane tuzasubira inyuma dusubira inyuma ngira ngo abarukotse nuko Imana yarabashyizeho ikimenyetso cyayo vubaha hari uwitwa Anselme arazwi niba ntibeje bayitwa mutu Imana Anselme uko mwamugize urabizi wagisahiranda we hari uwitwa Vena abayisenga mwashimuse avye mu rugo kwa Victoire Ngabire hari twagira imana Boniface hari iragena elimine aho mwamushyize mu hazi ngibyo bintu wakombye kujya urata mu mahanga kuko nta kindi kintu mufite hari uwo bita Teofile muri bukwa mu pasteli barasiye kwa Teo babaza ngo Teo ninde bafite umugambi wo kumwica bakamwiciraho n'uwo mugabo nawe bari baje kwica ibyo ntabwo tubizi hari Rwabukamba Silasi mwavuze kwirashe n'amasasa abiri uzabikore cyangwa ubereze umwana wawe yirasa amasasa abiri cyangwa umugore wawe cyangwa umuzukuru wawe nabonye ushaje no gusaza ubusa hari Rwigara Asinapol mwaramuhamagaye nkuko muri kwirwa mu mpamagara uyu munsi ngo nuretse ndaza kubashyira ku karubanda hari Kizito Mihigo mwavuze ko yahuje amashuka ariko mutinya ko autobus yakorwa ngibyo bintu waje kurata mu Faransa ngibyo byiza by'u Rwanda wa musaza usazi ubusa wa musaza wariye pension igashira ntacyo usigaranye urabutwa n'abamporiki ngira ngo we ari kubika niba twabika batazatumunigiraho natwe hari uwo bita Kizito Mihigo Nyamihirwa Gerard umugabo w'abagabo umugabo w'u Rwanda rwejo twifuza aho mwamushyize urahazi ngibyo ibindi byiza wibagiwe gukurata hari na muhanga n'abana be yareraga simbizi niba bo ngabo amatwi yawe n'ubwenge bwawe n'ubwonko bwawe butumviriza ibi bintu ndi kukubwira hakaba iribagiza mwishe mukamuhambira bufuka ribagiza niba mwibuka neza urupfu yapfuye ibyo ngibyo murabizi neza kundusha ko ni mwe mwabishe
harimo Penda Alexa uko mwamukubise umutsi we mwijosi mumuziza ko ngo umukuru wa Kagame yamubengutse kugira nguko uko muteye ibyo nabyo byubishyira hariya mu neko mu France wabwira ati dore byiza by'iwacu uri kubagirwa wagisayiranda we hakaba umuntu witwa Mupende besebeyi uwo mworoye kugira ngo muzamwice mubeshya ngo numwana mwa dose uwo nguwo nawe ngira ngo yari umwana wa Kagame simbizi ni igitambo mwari mwamwororeye hari metre mutunze abantu ndi kukubwira n'abantu bari mu bwonko bwanje abasigara mu bwonko bwanje abo binisha ni benshi abo muza kumva nirengagije ntimugire ngo wenda se nukubanga oya ibi ni bisigara mu bwonko bwanje hakaba uwo bita metre nzamwita toy mwamwishe ubwo ko fiero midere yaje mu gitaramo ngo mumurasiye kuri convention center hari metre bukuru ntware aba babiri mvuze na abakongomani mwavuze ko yiyahuye mukora sinema ibyo twarabibonye ngibyo byiza by'u Rwanda bigomba kurata wakigwariwe hakaba mushiki wa Rwigema we buriya se buriya uwo tuvuga ko yapfuye urwikirago simbizi shehe mujema ngango wo mwashize mu muhanda mapingu mukarasa hakaba abana muri muvoma itabaza abana muri muvoma itabaza ngira ngo muzi neza mwishe uko mwabishe nk'ibimonyo hakaba umucungagereza mwishe ndi kubagirwa izina rye ariko uwo mucungagereza ibyo murabizi uburyo mwamwishe agashengura abantu imitima abihaye imana igakurazo ibyo ngibyo ni ntagaragaza seshwa rumuri wacyo ntaziwe ntabwo ibindi burabisubiramo nabonye ukuza ariko urutwa n'utaravuka wowe padri ndayambaje icyangugu ndi kuvuga abo nibuka gusa kuko mbonye rutonde ngira ngo namarisa handi kuvuga hakaba abo mwatsinze mu buvumo abo bose ubwonko bwawe n'amaso n'amatwi yawe ntacyo bikubwiye hakaba abo mwatsinze muri nyungwe abo mwiciye muri sade byumba na gatwaro abo ngabo bose ubwonko bwawe ntabwo bukwibutsa ko mu byo ugomba kurata birimo sinzi impamvu uri kubyibagirwa abo mumaze iminsi murasira mu mapingu ku muyumbo uwo mwabaze ku manywa y'ihanga izuba riva ngira ngo ubwonko bwawe ntabwo bwibuka hakaba batatu merutse urasira mu murenge ngira ngo niba ari wangarama niba ari hehe mubashinje iyo bya bwenge ibyo ngibyo ubwonko bwawe ntabwo bukwibutsa neza ahubwo uje kuruka ku bantu ku matakaragasi ngo nayo ngo wafunguyeshe nuburetse duhanganire hano hanze noneho ikinyoma gikubitirwa hagaragara mwari mwangiye kure umusore w'imyaka 19 mwarashe n'umuzango ni bya covid umupolisi akaba ariwe umwirasira uwo mwana ntabwo wowe ubwonko bwawe ntibwumva hakaba nari nibagiye na bahati inosa hari Mitsindo Fidel ndagira ngo nkugirire vuba kuko ntabwo ndi butinde n'akantu gato cyane ubundi ube ubitegura neza ibyo uzabinsubiza n'abari mu France bazakubaze ibi bintu bibera mu Rwanda ko ubu hari wagisayiranda we abo mudasiba kurasira ku Gisenyi ngo bambutse ngo umupaka ngo bazanye magendo hari nibuka mwarashe nibari muri mahoko nibari hehe mumuziza inkweto abo mwica ngo batwaye magendo abo bose ngira ngo simbizi niba ubwonko bwawe hari amategeko wabonye ateye kuriya ku isi keretse hariya dore muri bumerutse gushimuta Roger muri rukwitara mwaramushimuse ku wa gatandatu washize simbizi rero niba Roger yari agahinja gato cyane cyangwa se niba ari agaseseshwa muri cyangwa urushinge niko nabivuga abo mukorera iyicarubozo ibyo byose amatwi yawe ubwonko bwawe n'ubwenge bwawe ntibukwereka ko igihugu kiri mu kaga ndagira ngo nkwereke ko hari idamange rya Mugwizi Von ibyo mwamukoreye simbizi niba kuri wowe ubwenge bwawe butakwereka ko atari ubumuntu hakaba uwo bita madame wa Shakaji uwo mwishi iyicarubozo ngira ngo ushaka kumenya ububabare bw'ibyo mwamukoreye wazana umugore wawe cyangwa abakobwa bawe cyangwa buzukuru bawe bikabakorerwa kugira ngo wumve ko ibyo tuvuga ari byo wakagombye kuvuga hariyo ukareka gukoreshwa n'inda hari Karasira Aimable hari Kayumba Christopher hari Barafinda Sekikubo Fred Ishimwe Diane n'abandi benshi cyane narondoye ndakubwira ngo utu ni udusigara mu mutwe wanjye kuko bimaze kurenga ubwonko abo mwambuye ibyabo hari Rujugiro ayabatwa hari Rwigara Sinapole hari Makuza Berte hari umusaza Miron hari Gerard Urawe neza tutibagiwe imitungo ya Kabuga Felicien ibyo ngibyo byose ubwonko bwawe n'ubwenge bwawe ntacyo bukubwiye ahubwo ngo uje kurata ibindi byiza birenze ibi ngibi ubanze ubimbwire ko ibi ngibi wigeze ubivuga cyangwa ubwonko bwawe n'ubwenge bwawe bubibona
hakaba abaturage ba Kangondo mwambuye imitungo yabo ku manywa y'ihangu, hakaba amafaranga ya Karasira Aimable mamiliyoni 40 mwatwaye, amafaranga ya cyuma mwafunze nta rukiko rwabitegetse, amafaranga ya TMS ku Mubavu Ngendahimana Davide mwamwambuye imodoka ndetse arabakoreye ibuka n'inzibutso ntimwamuhemba mwabisambo mwe, none uje kurogotwa aho ngaho nuburetse gatoya gumaho numvise wikoma afite ubwanwa ngira ngo uyu munsi nabwegeranije se nabusokoje nzagaruka nabusokoje ubundi ngusomere. Hakaba ibi mvuze na gatonya nga mu nyanja, ariko reka nkibarize akabazo kose ndi butinde kuko ntabwo uri buntesha umwanya, ndagira ngo nkubwire ko mfite dossier zuzuye z'ibyo mukora. Ntabwo sinifuza ko ejo abantu bashobora gusaza nkuko ibi Imana yari tugire vango rwose muve mu nzira, kuko nta simbona icyo mwavukiye imbere, ariko nakubwiye ngo ubwonko bwawe butekereza munsi y'utaravuka, kuko wavutse we ubungira ngo niyo ashaka ibera ararira kuko niyo communication afite, ariko wowe ntacyo umaze. Niko wagisahira ndawe gisazi ubusa n'ubwonko bwawe, ibi nibyo byiza nyaburanga uzanye kurata mu Bufaransa, ni ikibazo kwibarije. Icya kabiri, mbere yuko wongera kuruka amatakaragasi, banza uvuge ko aba bose batabaga cyangwa babaga mu Rwanda. Ibi niba ndi kubivuga mbivanye muri Tanzania, mu Burundi, muri Congo, mu Bugande, muri Kenya, Mozambique, Malawi n'ahandi, umbwire ko hari ahandi byabaye ku isi. Reka nongere nse n'ukwibutsa gato, ukureba yabo nukuze, ariko ibitekerezo byawe birutwa n'utaravuka rwose, ibi nabivuze. Nsoza rero kugira ngo ngutekerere nyine, kugira ngo ukuru gutura ayo matwi yawe, ubundi nkwereke ko ntacyo umariye igihugu, nta n'icyo wimariye, nta n'icyo uzamara umuryango wawe. Murasize ngo YouTube nizifungwe, abavuga amahano yanyu kugira ngo musakaze ibinyoma, izo virusi zanyu ndabibona muri Denmark ngo mwafunguye shene, nabibonye mu Faransa, nimugume hamwe muhangane n'ukuri. Ndabivuga ntije mako nakurangiraho ntuye ntuya no muri Houston, Texas, ahubwo muzanyereze ambasaderi wanyu cyangwa mufungure indi shene hano, noneho mbereke rero uko intama zambarwa, kuko ndakeneye shene intore zahangaha mbaye nzibikiye gato, ndagira ngo mbanze nzireke zitonde gato, naho bari kumpamagara ngo basanze ngo nimero yanjye iri muri telefone yabo, abone utwo bigiza muntumira nkande. Ntawe mwica mutamuhamagaye, banyarwanda ni bacu ubwenge, urampamagahe baby, I want you, I miss you baby, ntunzi ariko ngo uri kunjaga. Ndabazi neza nzabo mwiciye hano muri Houston, Texas, bose mwabicaga mwabahamagaye, mu Rwanda mubica mwabahamagaye, nabo mwicira mu mahanga murabahamagara. Ni gute wafunga Ishema TV, Umubavu TV, ugafunga Rashid TV, ugafunga Ukuri Mbona n'ayandi mashene, ugafungura Ikinyoma TV mu Bufaransa no muri Denmark? Banyarwanda mumbwize ukuri, murebe leta ibayoboye amabandi. Ndabizi neza ko izi leta zitabashyigikiye, mushyigikiwe n'amabandi yo muri izi leta ku giti cyabo. Muze tubandike ubusa, mwabashimusi mwe, nimuze tubandike ubusa, harya ngo rusese bagina yarizanye. Nishimwe Lionel wizanye avuye muri Zambia, byagenze bite uriya musore? Nishimwe Lionel mwashutse mukamuzana ngo mukoreshe amahano, umwana abonye bimurenze, byagenze bite? Abo bamushyize ntabwo mumuzi. Ngibyo byiza by'u Rwanda rero, wa musaza wakagombye kuvuga, nibyo byiza kuri wowe, taka ibyo ngibyo, kuki utinya kubivuga ngo baratukana? Hari uwarusha intore gutukana? Tuzababwiza ukuri, kubera ko imitima yanyu yamaze kurenga ihaniro, mubifate nk'ibitutsi. Nta mushundu tubamo, duhagaze mu kuri, tuzavuga ukuri. Hanyuma rero mugume hamwe, ntimwiruke, mugume hamwe, turwanire hano kuri social media. Numvise mwikoma YouTube, ngo muzarufata kuri YouTube, noneho kubera ko abanyarwanda bose bari guta mu gutwi ibyo tuvuga, murashaka kugira ngo namwe
mwikure mwisoni naso mwikuramo byararangiye ahasigaye ni mugume hamwe duhanganiraha numuheto narabiwabwiye nifumba nta kindi kintu none umusaza nkuri yungana kuriya afite ibitekerezo bingana kuriya wagize amahirwe ari mushiki wange wagombaga kuza ariko byabaye ngombwa iyi ni igice cya mbere icya kabiri rero uzitegure neza nkaba nibwirira abantu bo badashaka guhaguruka muri uru rugamba babandi ngo bari mu bwoba ngo bashaka amashuti ngo bashaka ngo biki n'ibiki njya mbareba nk'abaseka nkatembagara cyakora itangazo ryo nshobora gutanga ku mugaragaro nuko hari abantu njya mbibwira ntibabyumve nta muntu ugende wanjye sambiri zimaze kuzura ubwo yabirangiye visit yawe hita usubirayo niba urimo mu nzu yanjye sohoka rwose ntabwo gyewe ndi muri abo bantu batesi babandi mbona ntazi ukuntu bimeze rwose pe nuja kuzabunzaniye zahabu uzarekera umutekano wanjye ndawimenyera ibindi nta muntu mbuje kugera iwanjye mu gihe nyacyo ariko ukabona sambirizi gusanga iwanjye bireke ikindi nta muntu ujya upfa kungendera iyo ngendera utampamagaye ntureba nk'icyo ntazi niko mako mbireba niko nteye nta muntu ngendera kugira ngo abandi baze bizanishe no suko nteye ko izi nkotanye ndazizi nzi neza umwana w'umukongomani mwiciye hano mpenzi yishwe n'ibyomanzi byanyu mwagiye mwohereza ngo ni impunzi sinzi iyo bigeze niba barabicyuye no baragize gute mwamwishe mumuhamagaye urupfu rwe ntabwo sinzarwibagirwa Festus w'umurundi yishwe ahamagawe abantu banyihamagaza rero sinzi abo nabonye noneho bahindutse abazungu rwose baby I want you, I miss you. Umuntu ntanze wavanye nimero yange hehe ngo yango nayisanze muri telefone. Hari undi muntu ngo ya address nuretse nzabisharinga address nge nzibereka. Ntabwo bazi ko iyo technology tuyifite. Address 1807 State Street. Hano uvuye hano iwanje ni minota 10:22. Yeah. Nutekereza ko address bayiguhereza kugira ngo bari bubasanga nuko aho gwa bagukurikiye bagira ngo bakurangirize mu nzira byo hari abatabize fa kuva ngo urahagurutse ntabwo ari uko nteye nibyo byanyu byamaze guta agaciro nta mukobwa wo kwiyandarika ngo narangiza ngo bagushore mu bwicanyi nurangiza nawe ngutegereje za magabo mafaranga murya kiritse niyo mwohereza imiryango yanyu ariko mwe ntacyo mumaze umuntu arabareba akabonamo amadayimoni gusa ikindi nta muntu nkunda gihema ko ndikundira urumva ubwo rero watekerezaga ko ndi ku isoko reka ubona abaye ikiremba kubera urugamba ndimo rwose mwihangane aho ntabwo muzahamfatira ikindi ntabwo mundusha kumenya uyu mugi ntabwo mundusha kumenya uyu mugi ikindi umpamagara byanyirabeshwa nanjye nohereza kuri polisi bimenyetso ndabyegeranya murakoze mugire amahoro y'Imana nabwiraga icyo cyomanzi icyo gisahira ndacyumusaza mba nashyize indirimbo ya rugamba ariko sinemere kuzicuranga ubwo nzajya nkoresha izo umusaza Ngurunziza Francois n'abandi bose nkaba Masabo na ba Rucagu ubwo niba ningira amahirwe nkavugana nabo mumbabare ntabwo ari Rucagu yo gatsindwa n'Imana uriya we nzajya nzicuranga na acurire akoma amashyi ahubwo babyumvuhore n'abandi naho Rucagu n'uyu nguyu we nibo nabonye basa na bampora iki bava indimwe nibakomeze ariko iki ni igihe cya nyuma ubatinya nuko afite icyo bacaho murakoze mugira amahoro y'Imana y'umukunzi wanyu mako naho ubutaha turi kumwe muri weekend ngira ngo ejo nta kiganiro nzabagezaho nzakibagezaho kuwa mbere ndagira ngo nduhuke mbone uko ntegura ibindi bye.